ndamukunda gusuguza ubuzavuga ngo umwana wanjye mubaye nta ninyinya namureza rurinze afite ukwezi kumwe ariko kugira ngo bagire icyo bamarira bantera utwatsi bagatuma abana ko nabanje gutura muri umudugudu uyu ni w'ingoro ntuye mu mudugudu w'indamutse bampaye umwana muri 2013 abayobozi bamukuye hepfo bamaze kumumpa barandagira ati umwana tuzaga tugufasha abaturage babanza guterateranya baramfashije mu iminsi amezi abiri umunsi w'umuganda ubwo bamuguhaye inka ryari mu mwaka nibo wibuka neza 2013 wafite ubujuje imyaka 5 asarabura amezi azuza imyaka 5 mu kwezi kwa gatandatu tariki 8 nibwo azuza imyaka 5 ukuva icyo gihe nta muntu wigeze amfasha bahise bantererana babonye mufashe bahita bantera utwatsi niyo mvuze ngo bamfashe baravuga ngo nimusubize ngo nimubahe utamusubiza gusa urumva umwana mu myaka 5 narifashije ngenyine nta kintu bampaye urumva yaramvunye nsigaye gutya dore ubudo ndi gucuruza ibigori ndababwira ngo bantera impunga bakanga bakiyangira ngo ni mutamushoboye ngo muduhe ntange nabwiye ni kugira ngo mubahe muzabyihorere izo mpunga zanyu ntabwo nshobora kumubaha ubwo nagiye ukarere meya anyemerera ikibanza anyemerera n'amafaranga yo gukora n'uriho ubu ngubu Nyarugenge mu mujyi wa Kigali arambwira ati genda kaza ubwenge aguhe ikibanza aguhe n'amafaranga yo gukora kaza ubwenge arambwira ngo umurenge urakennye yabimbwiye mu kwezi kwa 8 muri 2017 kugeza na n'ubu ngubu ejo mone babafasha abandi ndi mu cyiciro cya mbere babase ko ndamufasha abandi muzi n'ikibazo mfite ngo reka ngo vuga uvuya we bahise bagushyira mu cyakanga ahubwo ndi mu cya mbere ariko nakubanga impunga zitangwa singe ntabyo nzi impunga zigatangwa nge ntabyo nzi impunga zigatangwa umwana cyukora bapfuye agasoni umwana bamutangije ishuri yabaye n'uwa mbere ariko inkuru zikagenda ngo umwana mufashe nabi ngo umwana bamufashe nabi akiga akaba uwa mbere icyo nsaba ni iki nuko bantera impunga nanjye nkivana mu bukene nkava mu muhanda buri munsi baranyugusha igikondo ubwo mwe murumva ko nakeneye impunga nta kintu nsaba rwose umwana wanjye ndamukunda gusuguza ubuzavuga ngo umwana wanjye mubaye nta ninyinya namureza rurinze afite ukwezi kumwe ambabaza cyane umwana wanjye sinzi niba ari ukumwanga niba ari ukuwanga ngewe sinzi umwana wamuzanye aragahinja namuze abaturage ngabo bavuga n'aba bose bavuga niba batamuzi ari uruhinja afite ukwezi kumwe mana avuga ngo ndivurira ubusanga umwana azapfa ngarwaye sida ngo wowe ngo ni kisasu witeze buriya ntazabaho umwana ngiye kubona umwana amezi 2 umwana 3 umwana 4 ndamukingiza indwara yararwaye by'ubuntuza ndamuvuza arakira ariko guhera uyu munsi nta nisabune bampa none niba nagufasha ikibuyobozi ko ubuyobozi cyo mbusaba ndabasaba bampera impunga nanjye bampa ikibanza bampa amafaranga nanjye nkore nkayo baha abandi batanga 60 bagafasha abakecuru uki ngewe batamfasha bareka kumfasha ngewe bafashe n'uwo mwana nanjye mbashe kumuhahira mbashe kugurira umwenda mbashe kumugurira nase neza nk'abandi naho kubunya kuzunguza ndebera nawe wabibwiwe umuyobozi w'umurenge barabizi rero umwana umuha amata ntabere amata yonyine yishakaho nta wundi muntu usaba akakubwira ngo munsubize abonye ngo nakumuntu ndakubwira ati inzu umumaze kuyuzuza wende urabura inzugi haje umuntu ati yimpe nibikunaniye wumva wayitanga ni umurenge wa Muhima amazina yawe nitwa Muziranenge Beata akagari utuyemo n'umudugudu mba mu mudugudu w'ingoro mu mudugudu w'indamutsa akagari ka Tetero umurenge wa Muhima reka tubaze na ubufasha koko uyu mumama akwiye ubufasha cyane pe nanjye icyo nzi cyo ubuyobozi hari igihe bujya burangarana umuntu kandi wakoze igikorwa gikomeye
urumva uyu mubyeyi niba umwana nyina yaramutaye agakora igikorwa cyo kuvuga ngo njye uyu mwana wo kugira atakazwe nk'inyamaswa njye ni mumumpe njye mwishireho icyo akora muzambe hafi tumurere. Uyu mubyeyi yakoze ikintu gikomeye ariko kugeza na magingo ubuyobozi bwamumuhaye bwaramutereranye. Uyu mubyeyi rwose mumukoreho ubuvugizi abona ubufasha uriya mwana abashe kuba. Nawe urabona ari uwo gufashwa. Ni uwo gufashwa umubyeyi nanjye sanzwe mubona pe nta bushobozi afite bwo kurera uwo mwana ndetse no kuba ageze iyo myaka njye ndumva ari aho Imana yamufashije. Ubuyobozi rero mbese mubwibandeho cyane buryo bufasha abantu bakwiye gufashwa. Kandi wasanga ni inkunga y'umubyeyi yarabonetse n'ubwo buyobozi bukayirira. None si inkunga zose Perezida wa Repubulika atanga zijyahe kugira ngo zifashe abakene. Kugira ngo umwana w'imfubyi abe kugeza iki gihe ubuyobozi nta kintu buramufasha. Ni ikibazo gikomeye ariko uyu mubyeyi akwiye gufashwa. Wenda mwebwe muri abanyamakuru ariko sinzi ubuvugizi mwaza gukora kugira umubyeyi abone ubufasha bwihuse. Yakoze igikorwa gikomeye kandi cy'ubutwari. Ariko kugeza ubu nta gihembo arabona. Ngaho ibaze umuntu ufite imfubyi arera kuba kigendana akadobo k'intuze k'ibigori. Kandi atuye mu mudugudu ni umunyarwanda kandi ni umunyarwanda utuye mu bayobozi. Kandi ubuyobozi baravuze ngo bwegere abaturage ubusinguye buramwegereye. Namwe muri abanyamakuru mumbwire niba ubu buyobozi bwegereye uyu muturage. Kuri wowe ubona bamukorera iki? Kuri njyewe mbifitiye ububasha cyangwa se narabiherewe ububasha. Uyu mubyeyi nagera nkamwubakira inzu yo kubamo. Namara kumwubakira inzu nkamumenyera ubuzima bwe bwa buri munsi. Kandi n'ubuzima bw'uwo mwana bwa buri munsi nkabumenya. Ati gute rero navuze icyambere kumwubakira inzu, icya kabiri uwo mwana akarihirwa ishuri ndetse akajya ahabwa n'imyambaro n'ibyo kurya n'ibyo kunywa kuko ni imfubyi. Ikindi uyu mubyeyi nkanamushimira. Urumva namushimira nk'umuntu wakoze igikorwa cy'ubutwari kuko ubundi iki gikorwa ngende kumva ngiha agaciro gakomeye. Wo kugira uwo n'umuntu wakwitangira umwana w'imfubyi nk'uwo watari uruhinja muri uru Rwanda nyambona ari bakeya cyane. Nagiye ikibazo cyanjye ndi umumama w'abana 6. Ubwo umutware wanjye umuntu yaramuhohoteye muri no mudugudu aramwica arapfa. Ninde wamwishuga? Yitwa Niyongira Venante muri no mudugudu wa Tetero. Noneho nkaba mfite umwana nyine yigaga amashuri aza guterwa n'umusirikare inda. Noneho njye nabigeje mu buyobozi kare umwana akireka ishuri, umwana aza kubyara neza maze kuva ku itariki 17 z'ukwa gatanu umwaka washize ndahangayitse sinjya nsinzira. Bahamagaye wa mwana wanjye n'uruhinja mpita mburirwa irengero. Narirukanse kugeza kuri iyi saha ku buryo nsigaye nta n'igishoro kandi nkodesha ntaho ntageze kugeza kuri iyi saha ngewe nkaba naraburiwe irengero ry'abana banjye 2. Nawe utarakanda subscribe kanda ku kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda.